umurokore umwe rwose yaraguye biramuyobera yumva ashatse gusoma ku kagwa maze koko aragendera akagura aragasoma nuko ku cyumweru hageze ajya mu misa ajya gusenga uwo munsi rero hari umunsi w'igaburo ryera nuko ajya ku murongo nk'abandi aravuga ati ndahazwa tu ariko umujyakoni akaba yarabimenye nuko umujyakoni aramwegera amubwira ati wowe rero jya ku ruhande uyu munsi ntabwo uhazwa maze umurokore waguye ahita amushikuza igikombe aramubwira ati zana ninywere se ko ari amaraso ya Yesu nayaswe cyangwa nayanyuko sikeye